RIB nibyo nari ndimo mvuga. Niba yumvishe ino audio, banyakubahwa abayobozi, nimurengere ubwoko bw'Imana. Erega Imana yabashyizeho mu gihe nk'iki kugira ngo mubashe kurwanira ishyaka ubwoko bw'Imana. Niba abantu batangiye kwataka umupfakazi umaze igihe gito umaze apfushije. Igihe gito yabuze umutware we, aracyari mu gahinda, bari kumugerekaho ibikomere, bamubyina hejuru. Bari kumubyina hejuru. Mbese ari nka kera twavuga ngo bafite uruhare mu rupfu rw'umugabo. Umuntu yakizwa ate, Manzi? Umuntu yakizwa ate? Yakizwa atari kureba umupasiteri wamuhagaraga imbere avuga ibyubaka, ari imbere arimo kuvuga ko yasambanye, amagambo yarukoze. Avuga ko Imana yamweretse ibintu by'ibi. Imana ntabwo ireba nk'abantu, nta nubwo iri ikora nk'uko mukora. Nimuve mu magambo, nimureke kwigira abafarisayo. Mwandyarya mwe, mwaretse ibyo murimo. Hari igihe yaba ari iz'Imana, hari igihe yaba ari iz'abantu. Si Imana. Imana ariko ivuga iti, Imana ivuga iti. Ahubwo nkawe nk'umu evangeliste, mbwira ivuga. Imana iravuga ikajya kuvuga ibintu bidasobanutse, ikajya kuvangavanga. Urusaku rurembeje abantu ku buryo kujya kuri kamera ukajya guhanura ntabwo bibaho, ntabwo bibaho. Biriya ni reka tubyite, Siyasa. Reka tubyite siyasa, tubyite amaco y'inda. Ngo nibabona mpanura ngo barampamagara, aho umuntu avuga agafata telefone agahamagara umuntu akarikodinga babiziranyeho, akavuga ati bagateretana kandi ari imitwe. Barangiza Ese ubundi batandukaniye he n'aba bantu MTN yirirwa ivuga, birirwa batuburira abandi? Wakora iki? Wakora iki ku bantu b'abasitari twari tuzi, twari tumenyereye muri industry, bari bamenyerewe kuza bakavuga ijambo ry'Imana tugafashwa, akajya ku gatuti akigisha, umuntu akavuga ati "Amina", ati "Ndaruhutse"? Ubu barajya kuri mikoro agiye kuvuga ngo nasambanye na runaka. Hano wazi, ari hano wazi. Uri kumva? Ese ndagira ngo nibaze na Noheli, iyo wowe wifashe ukavuga ngo Imana yakweretse. Muraho neza mwebwe mwese mudukurikira umunsi ku munsi. Nk'ibisanzwe murabizi ko tuba dufite ibintu byiza byiza cyane, ibibwiriza byiza, ijambo ry'Imana, ubuhamya. Nk'ibisanzwe rero turi kumwe n'umukozi w'Imana hano, araza kutubwira ijambo ry'Imana ari kumufasha dusesengure gato ku bintu rwose byakomeje kuba agatereranzamba ka nyina wa nzamba. Jante, abantu bari gutwika. Urabona umuntu avuze ngo ariko se burano reka mvuge ko atari ugutwika kuko simbizi. Ntabwo umuntu yabyita gutwika, ahubwo umuntu yavuga ko abantu bamaze gushakisha indamu cyane kurusha gushaka Imana. Yego. Umuntu agire gutya ajye hariya avuga ati "Njyewe rwose uriya mudamu wa Pasita Theogene n'uwanjye narabyeretse." Undi ati "Njyewe na Mutesi gutya", ati "Na Korode byabaye gutya". Ni ibintu umuntu ashobora kwibaza aho biri kugana. Undi yagira gutya nawe ati ohereze undi aka audio. Ibyo byose turaza kubigarukamo. Yego. Reka dutangire rero, utwibwira then unadusengere duhite twacana. Njye nitwa Jean Damascene Afite Gentil, nkaba nkunda kugaragara cyane mu itangazamakuru cyangwa se mu ivugabutumwa byose, kandi nshima Imana ko ikindindiye muri uyu murimo, indinze mu bihe nk'ibi bikomeye, ibihe by'ubuheneberi, ibihe Timoteyo yavuze, Pawulo yandikira Timoteyo niwe yavuze ati "Mumenye mu minsi y'imperuka ko bizaba bicika". Ese iminsi y'imperuka bone urabona ko n'ubundi tuyirimo. Reka dutangire dusenga nk'uko ubivuze. Ngaruke dukomeza. Mana, turagushimye kuri Imana nziza, tugushimiye kuri umukozi w'umuhanga. Warakoze kuturinda, uduha igihugu cyiza cy'u Rwanda tukibamo, kandi Mana turagushimira yuko ukomeje kuduha ubumwe ndetse n'umutuzo mu mitima yacu. Turagushimira rero ku bwa buri umwe wese ugiye kureba iki kiganiro, kugira ngo umwagure mu mutima we, umuhe ubwenge, kandi ikirenzeho umuhe kukumenya by'ukuri, mu izina rya Yesu. Amen, amen. Aha ngo dutangire rero se ijambo ry'Imana turarizaho mu kanya, reka manze nkubaze. Yego, nta kibazo. Abantu nyamuneka, uraza kubihuza n'ijambo ry'Imana mu kanya. Ubundi niko niyo gahunda. Aba umuntu agire gutya ejo bundi ati "Njyewe rwose", avuge n'ibintu by'indimi. Abantu basigaye bavuga indimi, ariko ziriya ndimi bavuga ubundi bari kuzikura? Ubundi Abantu b'abevangeliste twari mwe muba mubizi. Basigaye baboroka indimi. Mbwira ahubwo. Bane basigaye baboroka indimi. Indimi zabaye zimwe z'umuriro, ziba zimwe z'inka, ziba zimwe z'ibisimba byose. Mbese indimi zaje kuba indimi. N'akantu k'ibisimba wana. Ndetse nkubeshye, ndetse ziriya ndimi bavuga bundi nizo mu kihe gihugu? Ngo cyo mu ijuru? Hari igihe aba ari iz'Imana. Yego, tuzabona iby'amaso atabonye n'iby'amatwi atugeze yumva, ariko ziriya ndimi bavuga ntabwo nzisobanutse. Ariko hari igihe yaba ari iz'Imana, hari igihe yaba ari iz'abantu. Imana, Imana ariko ivuga iti, Imana ivuga iti. Ahubwo nkawe nk'umu evangeliste, mbwira ivuga. Imana iravuga, ikajya kuvuga ibintu bidasobanutse, ikajya kuvangavanga. Iyo wifashe ukavuga ngo Imana yambwiye, ese uwo nguwo wibwira we ntabwo ashobora kumva kandi Imana ikamusanga ikamwibwirira? Kuki se wo ijya kukubwira ikabinyuza mu ndimi? Ariko wari wabona umuntu uvuga mu ndimi kuri kamera, akajya mu ndimi akavuga kuri kamera, abantu bose bakabona ko ari mu ndimi? Ijambo ry'Imana, indirimbo ya 50 mu gushimisha Imana iravuga ngo: "Muze mwenyine twihererane, munsange ahantu hatari abantu," ngo dore urusaku rurabarembeje. Bone urusaku rurembeje abantu, ku buryo kujya kuri kamera ukajya guhanura ntabwo bibaho, ntabwo bibaho. Biriya ni Siyasa. Reka tubyite siyasa, tubyite amaco y'inda, ngo nibabona mpanura ngo barampamagara. Abantu benshi cyane basigaye babiriramo. Babiriramo, bakajya muri izo ndimi zabo, bakajya gushakisha amafaranga mu bipangu. Kera hajyaga haboneka abantu baza basona, barimo basona ngo mwamfunguriye. Ubu ngubu baravuga indimi kugira ngo bamubone, n'izi nimero ziba ziriho kuri écran, ngo baze nyine bamuhe. Ni ugusabisha Imana mu buriganya. Bo reka tubishyire muri gospel industry. Ese kuba umuntu yagenda agapanga nka prank, akavuga ati: "Njye reka mpange iki kinyoma," byateye muri gospel ese nta? Ah, byateye bone, byateye. Nk'ubu ngubu nkifata nkapanga n'umuntu, tukajya kuvuga ibintu bidasobanutse, bidahesha Imana icyubahiro, kugira ngo twebwe dutwike. Nimwe mu basore mubyita ngo ni agatwiko, ariko twebwe tubona ko isi yarangiye, aho umuntu avuga, agafata telefone, agahamagara umuntu, akarikodinga babiziranyeho, akavuga ati, bagateretana kandi ari imitwe. Barangiza Ese ubundi batandukaniye he n'aba bantu MTN yirirwa ivuga, birirwa batuburira abandi? Batandukaniye he bona? Naho. Aho umuntu aguhamagara ngo nyobeje amafaranga ngo kuri nimero yawe, na biriya ni ukuyobya uburari. Byararangiye, barimo barayobya Umwuka Wera, barimo bariyobya, ahubwo bararangiye mu mutwe wabo, barimo busa. None se ubu dukora iki ku ibintu bihagarara? Wakora iki ku bantu b'abasitari twari tuzi, twari tumenyereye muri industry, bari bamenyerewe kuza bakavuga ijambo ry'Imana tugafashwa, akajya ku gatuti akigisha, umuntu akavuga ati: "Amina," ati: "Ndaruhutse"? Ubu barajya kuri mikoro agiye kuvuga ngo nasambanye na runaka. Ibyo bimara iki? Biramara iki? Biramumarira iki? Arumva adasenye itorero yashinze? Arumva ku itorero rye hagiye kuba ikibone? Manzi, urabyumva ute? Nge iyo ubonye umuntu arimo arifata akajya hariya kugira ngo yerekane ko ari igihangane, ese niba warasambanye n'abantu, ni ubutwari uza kurata kuri mikoro? Ni ikibazo gikomeye Ahubwo se cyane. biratumarira. Ni ikibazo gikomeye cyane, Gentil, ariko reka tugaruke kuri uyu muhungu witwa Noheli. Waramwumvise? Naramwumvishije ngo Ubuhanuzi bwe warabwumvise? Noheli ngo arashaka kureba uko yigenza ngo na madamu wa Pasiteri Theogene. Ni biriya bintu wowe Oya, niba warabikurikiye. Ngo yarabyeretswe. Wabonye impeta yikaraga. Ngahita yambika madamu pasiteri. Ariko reka mbanze mbabwire: ni gute ubundi Imana ishobora kukwereka ikintu cy'igipirate nka kiriya, akakwereka ibintu mbese kwambara inkweto z'ambusanye? Sinzi uko. Eminyawe mu kiganiro cyanyuze ku Rugendo, ndumva Online TV, kwa ku Samu Rugendo. Gakire. Eminyawe yarakaye cyane. Ikiganiro cyari kirimo, ndumva, Ama-G The Black, Pastor Claude, Eminyawe n'abandi banyamakuru. N'abandi banyamakuru. Dore mbogo namubonye. Na Dore Mbogo nawe yari ari. Utekereza kugeza ubwo nyine na Dore ngo Mboga asigaye yinjiramo. Urumva Eminyawe yarakaye cyane, ndabibona, ku buryo n'abanyamakuru bamwe n'abantu bari bahari barakaye, barimo babaza uriya muhungu Noheli niba ibintu yahanuye koko yarabibwiwe n'Imana. Bamubwiye bati Eminyawe yabanje aramubwira ati: "Duhe ibimenyetso byibuze bitatu byerekana ko byerekana ko ari Imana ari yakubwiye Imana ko mwavuganye." ugiye kujya mu cyimbo cya Theogene. Umuhungu numva nta nubwo ari no kubisobanukirwa neza. Yabisobanukirwa gute se? Barongera baramubaza, Eminya barongera baramubwira ati: "Kuva wabaho wari wahura amaso ku maso Na madamu Asiya. Nta n'uwazi, ariko nta n'uwazi. Uri kumva? Ese ndagira ngo nibaze na Noheli, iyo wowe wifashe ukavuga ngo Imana yakweretse, warangiza ugahita usohora ikintu kimeze gutyo ngo Imana yakweretse madamu pasiteri, ese urabona umugore w'umushumba wubashywe uri uwo gukina nawe? Mutaranahura. Mutaranahura, utanamuzi. Ariko reka tubanze tunavuga ibintu bifatika. Ni gute umuntu wa hariya gutya utarahura n'umuntu ashobora kubyuka agatekereza ko agiye kubana nawe? Ese niba Imana ibikweretse, ni ngombwa kugira ngo ikibazo dufite nkunda kukivuga, akanwa. Abantu bafite iminwa, abantu bafite iminwa, barashyushye mu kanwa kabo harashyushye ku buryo bavuga, bapfa kuvuga gusa. Muri makeya nta kizima bafite. Kandi mujye mumenya yuko Bibiliya ivuga ngo akanwa k'umukiranutsi kararema. Kararema. Kandi noneho akanwa ntabwo kakira nese kaba kari k'umukiranutsi kakayakurema ibinyoma. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Mumenye yuko hari ijambo nashatse kugira ngo tuvugeho hano muri Bibiliya, muri Luka. Reka risome, ubundi tunabihuze. Muri Luka igice cya 12, umurongo waho wa mbere, ntabwo turenga ni umurongo umwe. Havuga ngo muri icyo gihe abantu ibihumbi byinshi bateranira aho ari, ndetse bigeze aho bakandagirana. Ngo nuko ngo abwira abigishwa bati: "Mubanze mwirinde umusemburo w'Abafarisayo, ari wo buryarya." Ndashaka kugira ngo mbabwire iri jambo rero, nuko Yesu yari ayobewe abantu ari kumwe nabo. Mubanze mwirinde umusemburo w'Abafarisayo, mubanze mwirinde. Umva bone, mubanze mwirinde umusemburo w'abantu bigize abakozi b'Imana. Mu nzu y'Imana harimo abantu batangiye kwigira abakozi b'Imana. Abo bantu rero bigize abakozi b'Imana kandi ari pirate, abo ngabo nibo barimo kutwoza abantu hasi, ugasanga guhindukira kw'abantu biri kwanga. Umuntu yakizwa ate, Manzi? Umuntu yakizwa ate? Yakizwa atari kureba umupasiteri wamuhagaraga imbere avuga ibyubaka, ari imbere arimo kuvuga ko yasambanye? Amagambo y'urukozasoni. Avuga ko Imana yamweretse ibintu by'ibi. Imana ntabwo ireba nk'abantu, ntabwo iri ikora nk'uko mukora. Nimuve mu magambo, nimureke kwigira Abafarisayo. Mwandyarya mwe, mwaretse ibyo murimo, mwaretse kwigira indyarya. Ese imikino muri kudukinira kwerekana ni iyihe? Iyo mikino muri gukina irashaka kwerekana iki? Iyo wowe Pasiteri Mutesi nawe Pasiteri Claude mwifashe mugakora ibiganiro umwe ku ruhande, undi ku ruhande, ese mubona bizarangira ryari? Ni ikihe kintu tugiye gukora? Ese ni iyihe vision, ni iyihe vision muri gutanga iri imbere mu ijambo ry'Imana? Mujye imbere ya kamera mwihane. Bantu bakozi b'Imana, nimujye imbere ya kamera nk'uko mwagiye mujya guhanura ibinyoma, mujye imbere ya kamera mwihane, nimuvuge ibyubaka imitima y'Abanyarwanda. Abanyarwanda turashonje. Dushonje ijambo ry'Imana. Abanyarwanda dukeneye Umwuka Wera. Abanyarwanda dukeneye kubana n'Imana. Ntabwo Abanyarwanda dukeneye Amatiku. amatiku. Ubundi Gentil, Yego. ku mbuga nkoranyambaga, umukozi w'Imana nyawe wahamagawe yagakwiye kujyaho agiye kugira ati: Umukozi w'Imana nyawe yakagombye kujya ku mbuga nkoranyambaga, kuri social media, agiye kuvuga ibyubaka imitima y'abantu. Yakagombye kujya imbere ya kamera agiye kuvuga ibintu bishobora gutuma umusosiyete nyarwanda yaguka. Ntabwo yakagombye kujya imbere ya kamera agiye kuvuga amateshwa. Abo bo basigaye bajyaho bari no gutukana ngo no Badatukana, barashaka hit. Manzi, barashaka hit, barashaka ngo ngewe ngo kubera yuko ngo nahuye na runaka wenda urugero nimvuga Mutesi ko ari umusitari, baraza kureba, views ziraba nyinshi. Murashaka views aho gushaka Imana, murashaka views aho gushaka imitima y'Abanyarwanda kwihindukira. Ese iki gihugu muri kukiganisha he, mwandyarya? Zantewe. Noneho rero tugaruke noneho n'icyo wagira inama, haba kuri abo ngabo bavuga ibyo ubwo turagaruka kuri uwo Noheli, tugaruke kuri abo ba Noheli, ariko waretse kumubwira mu matwi yanjye njye arandya. Ariko uriya musore akeneye Imana. Niba ni umusore se, buriya ni umusore? Ni umusore. Ahubwo niba ni umusore, ntabwo akiri umusore, yarenze ubusore. Ese Gentil, wabonye akavideo ke aryamye hasi, umukobwa amuri hejuru, ariko ari guceza? Wabyihoreye koko, ko ibyo byose mpora mbibona? Ese ni iyihe mpamvu ituma bagumya kujya gutwika kuri social media bitwaje Imana, babeshyera Imana? Niba uri gukora bibi. Kubera icyo ushaka kugira ngo bijye ku mugaragaro usenye umurimo w'Imana, wagumanye ukuri kwawe. Buriya nkunda umugabo witwa Padiri nimuvuga muvuga Padiri uyu nguyu ubwiriza muri Kiliziya Katolika. Arigisha, yarangiza akavuga ngo ni amayobera matagatifu. Uriya mugabo ndamukunda. Namwe rero niba byarabananiye, mukananirwa kwifata iminwa yanyu, iminwa niyo yabaye ikibazo reka. Mwagiye kuri kamera mukaba muti ni amayobera mutagatifu, amena, nimutahe. Bagatangira bakavuga ubutumwa bwiza. Mukavuga ubutumwa abantu bwiza. Bakamenya Imana by'ukuri. Buriya si ukubabeshya, nanga indyarya, nanga indyarya. Amakozi Imana amaze kugeramo indyarya, hamaze kugeramo indyarya. Njyewe nje hano nje kwiyama indyarya. Reka da. Si ukubabeshya, bahagurukiye indyarya, abantu bashaka kwishyira mu madini batarimo, bari gusebya itorero ry'Imana. Abo ngabo ngenda bahagurukiye. Si ukubabeshya, nzanwe no kubabwira ngo nimuve mu byo murimo, nimuve mu mateshwa. Igitabo gisobanutse gifite ubuhanuzi buzima ni Bibiliya. Niba udakoresheje Bibiliya, urimo kujya kuri kamera, ujya kuvugira icyo Abanyarwanda? Nta kintu ufite. Ufite icyo ugiye kubwira abatuye isi? Kukwera iki ngo urashaka hit? Urahitinga se ko n'uwapfuye bamuvuga, bamwandikaho "Rest in peace"? Biriya birarangira. Wabonye umuntu wapfuye ukuntu abahitinga umunsi umwe? Nabo bazahitinga umunsi umwe. Iyo umuntu yapfuye baramupostinga. Abategereje kumpostinga napfuye, mwihangane, kuko ntabyo mubona azabona vuba. Ndashaka kubabwira yuko ndashaka kubabwira ngo nibareke guhitinga nk'umuntu wapfuye umunsi umwe, kuko muzahitinga umunsi umwe byibagiranye. Ubu turi ku nkuru zanyu, turi ku nkuru zanyu. Iminsi yashize twari ku nkuru za Mutesi na Korode, tugeze ku nkuru ya Noheli, tuzagera ku nkuru z'abandi. Reka mbabwire, ni rest in peace. Mbashyireho umurongo. Murapfuye, muri abapfu, muri abapfu. Ariko nibatura ntabwo bapfa. Muri abapfu, nibatura ntabwo bapfa. Bakiya. Nibagaruka barazuka. Bihane rero. Barazuka. Ntabwo ngenda kuvuga ngo wenda ngo bajye hariya bavuge ariko basaba n'imbabazi, ko burya Abanyarwanda dukeneye imbabazi zabo. Baratubeshye, baratubeshye. Ese niba mvugana n'Imana, uri injajwa? Ubundi ibyo Imana yakubwiye niwe yabibwiye, yakubwiye ngo ujye kubibwira Abanyarwanda? Hari agashashi kacitse kajyaga kangiza ibidukikije bitaga akajajwa k'agakara. Mwe muri abana ntimukazi. Abantu bigize amashashi, kandi mu minsi mikeya turabakubura, turigiza bari kwica ibidukikije. Ushatse kuvuga ko hit bari gushaka itazamara igihe? Nta gihe. Nta burambe ifite. Umva nkubwire, Manzi, nta gihe bafite, ni rest in peace. Nimbivuga ubyumve neza. Oya. Niba umuntu ajya hariya, audio wayumvishe? Iriya ni audio y'umukozi w'Imana? Theogene we yagize gutya, umuhanuzi uriya uherutse gufungurwa, yoherereza audio. Wenda nituyibona turaza kuyikina, ndabona itari hafi. Iri hafi, turayishyira, murayishyiraho muzaze kuyibona. Yoherereza Noheli. Iyo audio irihe ngo Audio. Iyo audio. Ntibibone ya telefone iri, ya telefone iri. Phone se kuba wayijugunye? Iri kuri reception. No. Reka nyiza. Aramwoherereza, ndumva arayumvise, abwira Noheli ati rwose uriya mugore rwose, mbega aganisha ko yazamugira. Yazamubera umugore. Oya, ntabwo ari iyo sens yabivuze. Harimo ubuhehesi. Reka dushake iyo audio. Harimo ubuhehesi. Reka nzane iyo audio. Iyo audio ni Audio yo, audio ndumva nayibonye. Ngiyi, shyiramo nayo wumve. Aho twumva kinaperi. Uriya muri sinayicuze mu buryo bw'ibuye rinagahanga. Aho yari arimo ashaka nk'usaba imbabazi. Ubwonko bubasaze, bareke babiri gusa. Iyo Uretse wumve. wari wabishyize kuri channel yawe, yari guhita izamuka. Nyumvira. Ndakwemerera, ubundi wowe urategura, wowe ubihorere bamuke. Bitutsi. Ubwo nyine njye mba nirinze kuvuga, urabizi uruwanjye, mba nirinze kuvuga nkicecekera. We bayaze gusa, kandi n'ibicamo akaguha uzamubenura, uzamutikure. Ngewe rwose ntugire ikibazo. Umuhanuzi Nibishaka Theogene, ubwo nibwo butumwa yoherereje Noheli nyuma y'ubuhanuzi yahanuye. Mbanze mbabwire, aya ma terme ari gukoreshwa n'abakozi b'Imana ni terme bwoko ki? Awe tubwire. Ni terme bwoko ki aho umuntu avuga ati niyinyuramo nyine uzamu Uzamubenure? Arabenura. Ahubwo reka mbanze nkubwire, wari uzi ko ubwo ko Imana igiye kubabenura, ari ubundi hari ikintu batagomba gutinyuka. Umukozi w'Imana ntabwo bamutinyuka gutya. Ni gute utinyuka umukozi w'Imana ukajya kuvuga ibigambo? Harimo uwavuze ngo madamu pasiteri Asiya nibamuriza irira rigatakara hasi barahura n'ibibazo. Si uguhura n'ibibazo gusa, ahubwo no gupfa barapfa. Si ukubabeshya, niba batangiye kwataka umukozi w'Imana kuriya, ndagira ngo mbamenere ibanga: aba bantu bagiye kwatakwa n'imbaraga zikomeye ziturutse mu ijuru. Bagiye kubona ingorane hahandi bagiye kwicuza ibyo bakoze. Yewe, reka nkubwire Noheli, reka nkubwire, reka mbabwire: niba utihannye imbere ya kamera kubw'iyi audio wumvishije wakoze, ibi bintu mwakoze ntabwo bibaho. Ngo barashaka hit, wabyumvishije? Ngo iyo ubayishyize kuri channel yawe yazamuka. Irazamurwa n'iki, my friend? Iyi channel yawe irazamurwa n'iki? N'amatiku? Irazamurwa n'amagambo? Ngira ngo yagakwiriye kuzamurwa n'ubutumwa bwiza. Yakagombye kuzamurwa n'ubutumwa bwiza, ubutumwa bwa Kristo Yesu. Ariko reka mbabwire, Kristo Yesu yari umuhanga, ibintu yavuze byose biri gusohora. Yaravuze ngo mumenye yuko mu minsi y'imperuka ibintu bizaba bimeze gutya. Aravuga ngo antikristo nabamanukira, abantu bazatangira kwiyita Kristo. Si cyo bigezwemo? Iyo umuntu atangiye kwiyita Imana ko yavuganye nayo, erega Imana ivugana n'umwana wayo. Niba wise ko wavuganye n'Imana ukagereka aya magambo, uragana he? Rero ngo mutinya ngo ko babavuga ngo bazagana ngo iriya. Reka mbabwire, njyewe nta bwoba mfite bwo kujyayo niyo Kristo yagaruka. Ndababwira yuko Imana ije kukubenura, ahubwo ibyo wavuze niyo igiye kubenura, igiye kugucurika, kandi wowe iragucurika nabi kuko urarangirira habi, urarangirira habi. Niba na RIB ikurikiye, niba yumvishe ino audio, ba nyakubahwa bayobozi, nimurengere ubwoko bw'Imana. Erega Imana yabashyizeho mu gihe nk'iki kugira ngo mubashe kurwanira ishyaka ubwoko bw'Imana. Niba abantu batangiye kwataka umupfakazi umaze igihe gito umaze igihe apfushije. gito yabuze umutware we, aracyari mu gahinda, bari kumugerekaho ibikomere, bamubyina hejuru. Bari kumubyina hejuru. Mbese ari nka kera twavuga ngo bafite uruhare mu rupfu rw'umugabo. Ariko reka mbanze mbabwire, ba nyakubahwa, ni mu gihe cyo mubikora. Nsoza, ndagira ngo nkangurire abakozi b'Imana bajya kuri social media: nimwige amagambo mugomba kuvugira kuri social media. Niba mushaka gukorera Imana by'ukuri n'Abanyarwanda, nimuvuge ibyubaka imitima y'Abanyarwanda. Gentil TV mushobora kuhasanga ibiruhura umutima, ndetse no kuri Bimenyekane TV ukahasanga ibiganiro bishobora kugufasha mu buryo bwose. Reka dusoze dusenga Imana. Wenda tutarasenga, reka tubwire abantu, tubibutse ko nyamuneka ushobora kujya kuri Gentil TV ugakora subscribe kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza, ukagenda ukajya kuri Ariko twebwe ntabwo dushaka agatwiko. Ntabwo dushaka agatwiko kari muri negative, turashaka agatwiko kari muri positive, ariko bakozeho baba bagize neza. Ukajya kuri Bimenyekane TV, ukajyaho, nyamuneka muteze imbere abakozi b'Imana. Mu buryo buri positive, ujye ubigerekaho: nimuteze imbere abakozi b'Imana mu buryo buri positive. Naho iyo ugiye kunyuzaho ibintu by'amangambure kuriya, ni ukuri Imana irababaye. Mwakoze kubana natwe, God bless you. Imana ibahe umugisha cyane. Murakoze cyane. Mana, ugira neza, uri Imana nziza. Bana n'imitima y'Abanyarwanda, bana n'abaduteze amatwi bose, kandi ubahe ibyo imitima yabo ishaka. Turakwingize kugira ngo abagabo, abagore b'ibigoryi bave mu butumwa bwiza, uvangure intama mu ihene, kugira ngo igihe nk'iki ubutumwa bwawe busakare ku isi yose. Urakoze, mu izina rya Kristo Yesu tubyambajemo, amen. Amen.